witwa Kazungu Denis yatawe muri yombi akurikiranyweho kusambanya abantu benshi yangiza akabica ariko hano ho noneho yanabyiyemereye je kujya hanze nyuma yuko abaye ubwicanyi agaragaramo bamwe mu ba garde presidentielle bashinjwa kuba aribo bakoze bira bikorwa by'ubunyamaso bwo kwica abaturage n'ubundi bashoreye inama nziri w'intebe yasohoye mu nama umuyobozi wamuburiye igisubizo Reka tubasuhuze inshuti bakunze ba Bwiza TV ndetse na bwiza.com umwanya w'ikiganiro cyangwa se aho byifashe bite cyangwa se aho tuba turebera amakuru abagiye agezweho updates zigiye zitandukanye ni ikiganiro n'ubundi rero gitambuka ku gicamunsi ariko bigaterwa naho ushobora kuba uherereye ntabwo ndi jyenyine rero ndi kumwe na mugenzi wanjye David. David ni yo buhungiro. Bite David. Ya rebye meze neza. Urashima Imana. Ya ndashima Imana kuba ngejeje uyu mwanya. Hari abandi bajya bongeraho ngo ndashima Imana n'abantu bake. N'abantu bake. Buriya abo bahari bo gushima. Ntabwo babura. Okay. So rero ni amakuru tugiye kugeza ku bakunzi ba Bwiza TV. Ndetse n'abandi bakurikira bwiza.com tunabashishikariza kujya basoma kuri bwiza.com andi makuru menshi abagiye atandukanye bashobora kuba batabonye kuri Bwiza TV. So David dufite iki tugiye kubabwira iki abadukurikira nuko mu makuru mu kiganiro byifashe bite kuri uyu munsi tubuze kugaruka ku nkuru ivuga yuko hari bamwe mu bashinze amaduka agurwamo na bene wabo gusa ugasanga umuntu afite iduka ariko nta wundi muntu ushobora kuba wajya guhahira uretse abo bafitanye isano cyangwa se wajya bakakureba ikijisho cyangwa ntibaguhe serivisi nk'uko wakabaye uzihabwa ubwo ibyo turaza kurebera hamwe ukuntu bishobora kuba bihuzwa na kwa kundi no mu minsi yashize ukuntu abakono bari ibyagiye bigarukwaho ku bakono hanyuma ikindi turi buze kureba ni uko kazungu wabaye kazungu uyu munsi ni inkuru mwagarutseho mu gitondo ivuga yuko uyu witwa Kazungu Denis yatawe muri yombi akurikiranyweho kusambanya abantu benshi yangiza akabica ariko hano ho noneho yanabyiyemereye icyo gihe byari bitaramenyekana neza ariko hano yemeye yuko yabasambanyije yarangiza kunabica yego ikindi turi buze kuvugaho nuko turi buze kujya mu Burundi tubabwire yuko minisitiri w'intebe yasohoye mu nama umuyobozi wamuburiye igisubizo nabyo turi buze kubigarukaho ikindi turi buze kugaruka ku nkuru yagarutsweho cyane no mu ruvugiro bagarutseho ya bamwe mu bakongomani biciwe mu myigaragambyo yaberaga igoma hari amashusho yaje kujya hanze nyuma yuko abaye ubwicanyi agaragaramo bamwe mu ba garde presidentielle bashinjwa kuba aribo bakoze bira bikorwa by'ubunyamaso bwo kwica abaturage n'ubundi bashoreye inama ndetse n'ihene turi buze kuza kubigarukaho nabyo nyuma reka duhere kuri ino nkuru yakomeje kuvugwa kuva kare ya Kazungu watawe muri yombi akiyemerera ko yasambanyije abantu benshi akanabica ni kuri uyu wa gatanu Nzeri 2023 urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB rwatangaje ko rwataye muri yombi umugabo witwa Kazungu Denis kare twahoze tu Denis yahoze avuga ngo uyu muntu turanitiranwa yamusebeje so ni ukuvuga ngo Kazungu Denis wari ucumbitse mu murenge wa Kanombe akarere ka Kicukiro akaba akekwaho kwica abantu akabashyingura mu nzu yakodeshaga hanyuma urwego rwagize ruti ku bufatanye n'inzego z'ibanze n'umutekano n'iz'umutekano RIB yafunze Kazungu Denis ukekwaho kwica abantu hanyuma akabashyingura mu nzu yakodeshaga iherereye mu karere ka Kicukiro umurenge wa Kanombe akagari ka Busanza Anga bavuga yuko Kazungu yakodeshaga inzu y'umuvugabutumwa ndetse bivugwa ko yari yaranze kuyisohokamo afite ubwoba bw'uko yatabwa muri yombi abaturage bo bavuga ko batangiye kumva umwuko muri iyi nzu ku wa kabiri w'icyumweru gishize bakeka ko
ishyamba atari byeri umwe muri aba baturage yatangaje ko uyu mugabo yabaga mu nzu y'ibyumba bitatu n'uruganiriro nyine twa twabigarutse n'undi makuru ya mu gitondo mu kiganiro isanzure ahangaha umuyobozi nshingwa bikorwa kare ka Kicukiro mutsinza twani yatangaje ko Kazungu nyirubwite yemera ko yasambanyaga aba bantu akabica hanyuma akabashyingura mutsinzi yatangarije kimwe mu bitangazamakuru byano mu Rwanda ati harabo yavugaga ko yavugaga ariko ntabwo turamenya ngo nibangahe turacyakurikirana uko igihe kigenda gishira turagenda tumenya makuru tunatangaze imibare yitwa Kazungu Deni ariko yagendaga akoresha amazina atandukanye ariko turacyakurikirana kugira ngo tumenye amakuru nyayo ibi ni bivugwa n'umuyobozi nshingwa bikorwa w'akare ka Kicukiro nyine mutsinzi Antoine agaruka ku byaha uyu Deni yakoze yego ahangaha noneho umuvugizi wa Ribo murangira tsiyeri mu kiganiro nawe yagiriye ku televiziyo y'igihugu kuri uyu wa gatandatu Nzeri 2023 yagize ati we uko avuga yajyaga mu kabari akareba abakobwa abagatahana nk'abagiye kugira ibyo bakora hanyuma akabiba yamara kubiba akabica imiterere y'ahantu atuye n'inzu yari ituye yonyine kuko hari umuhanda wakorwaga ibitaka yacukuraga yabimenaga akabivanga n'umuhanda ku buryo nta wari gupfa kubimenya kugira ngo uyu Kazungu ariko Kazungu yari n'umugome Kazungu yari n'umugome kabisa yari umugome ibaze gufata umuntu ukagenda ukamukorera ibyo umukorera warangiza noneho nyuma ukamwiba wamara kumwiba ukanamwica harya ubu koko ubu nk'ubu ngubu noneho urebe ikintu yasaga nkaho yayebyaga uburari cyane urumva nibura nk'iy'abaturanyi baza kubona bakavuga bati niba yacukuye iki cyobo byanze bikunze hari ibitaka byinshi bishobora kuza bikajya hejuru hanyuma umuntu akaba yagira amakenga akavuga ati ibi bitaka nibyiki bintu bya rubanze cyane noneho we icyo yakoraga nuko yabivangaga n'umuhanda yabyahitaga bimanuka bijya mu muhanda wari mu buryo udashobora kwibwira ngo ni iki kijya mbere yarangiza noneho abo yishe ubwo birumvikana cyane na kirekire niba harimo abantu wenda hano ntago nabonye abo batangaje ashobora kuba yarishe dore ko bikiri no mu iperereza yarangiza akagenda bashyira mu birumvikana ko cyari icyobo kirekire ikintu cyobo gishyirwamo abantu hari kumakuru nabonye yagumye kugaragara abaturage bavugaga yuko hari harimo n'abantu byibuze hari hashize nk'iminsi hagati y'ibiri n'itanu bishwe nyine abatayemo mu gihe hari abandi bari bamazemo igihe kinini ari nabyo byazamuye umwuka mubi urumva yego mwari mwabigarutseho ariko ikigaragara niyo bitaza gutahurwa urumva yari yarabikoze nk'umushinga byari kuzakomeza mpaka ukajya nk'umuntu ukayoberwa ahantu yagize gute yagiye kumbe Kazungu yamwivuganye ariko uburyo birumvikana yabikoze nk'umushinga uburyo byumvikanamo bavuga yuko yicaga abantu yabaga yaramaze kumenya identification cyangwa se kumenya abari bo urumva yabanzaga kugira ngo abanze bamenye akavuga ngo uyu kanaka ni mwica ntawe uzankurikirana niko yabigenzaga nk'uko bigenda bigarukwaho ya ndumva mwari mwagiye mu bigarukwaho cyane mu gitondo ntabwo tubivugaho byinshi cyane ahubwo reka tujye hano aho hari abashinze amaduka agurwamo na bene wabo gusa ibi ngibi mu minsi ishize igihe habaga na abakono kesi y'abakono yagarutsweho mu minsi yashize yego hagiye hanagaragara ko hari ahantu hagenda hakiri kwironda bijyanye n'akarere n'amoko n'ibindi ubwo n'amadini agomba kuba arimo byaribyo byose ariko hano noneho ngo harabashinze amaduka ku buryo ari bene wabo bagomba kujya kuguriramo ni ahandi usanga ushobora kugenda ugashinga nk'igikorwa runaka gishya kandi gifite inyungu abaturage bahari ariko ugasanga abaturage ntibari buze kuhaza kubera yuko wowe nta sano mufitanye ntaho bakuzi hanyuma hano haravuga ko mu Rwanda hari abavuga mu mbuga nkoranyambaga za WhatsApp zishishikariza bamwe
kutisanisha n'abandi ngo kuko bafite ibyo batandukaniyeho ndetse hari abacuruzi bashinze amaduka agurirwamo na bene wabo wabayashinze gusa urumva hanyuma ngo iby'amacakubiri biherutse kugarukwaho na ministre w'ubumwe bw'abanyarwanda n'inshingano mboneragihugu Dr. Bizimana Jean Damascene mu kiganiro yahaye abagize inama njyanama y'akarere ka Muhanga yari irangije umwiherero urumva rero hano icyo twavugaho hano mu kiganiro cyandi umunyarwanda yahatangiye Dr. Bizimana yavuze ko muri iki gihe hari byinshi bituma abanyarwanda bibona muri bagenzi babo ndetse ngo ndi umunyarwanda iri ku kigero cya 95 yego hanyuma ku rundi ruhande hari abandi bagera kuri 5 bakiyumva mu moko aho baturutse cyangwa ibindi bumva ko bitandukanya bibatandukanya n'abandi no kuvuga ngo 95% ku ijana ni abanyarwanda biyumva yuko biyumvamo gahunda ya ndi umunyarwanda akavuga ati kanaka njyewe na Freddy turi abanyarwanda turi bamwe turi umunyarwanda noneho hakaza n'abangaba 5% noneho batangira kuzana ati njyewe ndi umukono ati wowe uri mu njyewe nturuka igitarama wowe uturuka hari amoko hari abakoresha bijyanye n'akarere byo bakundaga kugenderaho cyane ngo umwe ni umunyanyanza undi ni umunyenduga Nyagisaka umunyaki ngo cyangwa se kuvuga ngo uri umugesera bakaba babikuririza cyane niyumve yuko mu Rwanda n'iby'abakono n'abakono hanyuma hano n'ubundi bari babikomojeho hanavuga ko ibyabaye mu bakono biri n'ahandi mu banyarwanda ndetse ngo hari naho usanga abantu barashinze amaduka ariko atagurirwamo n'abatari bene wabo hanyuma mu banyarwanda hari abiyumva nk'ab'igitarama tuzi tubivugaho abandi bakiyumva ahandi kandi ngo ibyo ni bibi cyane yavuze ko hari n'abakora ubukwe babyumvise noneho bagatumira bene wabo gusa bagasiga abaturanyi bitwaje ko badasangiye icyo bita ubwoko bibaze kuba wowe kanaka wakoresheje ubukwe cyangwa se wakoze ubukwe ukanga kuntumira cyangwa nkanga kugutumira ngo ni ukubera ko tutagize gute tudasangiye ubwo bwoko cyangwa se ibyo bita amoko kandi ibi ngibi ni ibintu akenshi biriho no hanze ahangaye ugasanga umuntu afite ibirori cyangwa afite umubatizo mu rugo ariko nabe yatumira abaturanyi be bitewe no kuba atabibonamo nyine bose bakabashyira muri ka 5% bakibona mu moko cyangwa mu bindi ibyo rero byo kwirebera muri izo nderwamo za moko z'uturere n'iki ngo ndi umukono n'iki ibyo nibyo umukuru w'igihugu yakunze kugaruka avuga ati ibyo bintu ni umwanda ntabwo bikwiye kuranga u Rwanda rw'uyu munsi so rero hano rero haraho Dr. Bizimana yagarutse avuga ati n'abantu hari n'imbuga za WhatsApp abantu bahuriramo bakaba baheza abandi bakavuga bati twebwe dusangiye ibi ngibi cyangwa se duhuriye kuri iki n'iki hari nabyo n'ubundi bihuzwa n'ibi bintu byo kwironda so rero ntabwo n'ubundi nk'uko yabigarutse ntabwo ari byiza ibintu nk'ibyo ngibyo byo kuvuga ngo kanaka ngo turahuje cyangwa ibintu duhuje ibyo ni no sense ya nta kintu gishobora kumara uretse kuba byacamo abantu ibice abikigiye baravuga ngo nta kintu umuntu abafatamo nta kirimo kabisa so reka tuve kuri ino nkuru n'ubundi tugere hano mu Burundi aho ministre yagize gute yasohoye umwe mu bayobozi wananiwe gutanga ubusobanuro ni ministre w'intebe w'u Burundi Gervais Ndirakobuca yasohoye mu nama umuyobozi mukuru w'uruganda rukora ifumbire ruzwi nka FOMI Ntigacika Adrien nyuma yaho amuburiye igisubizo ku gihe ishwagara izatangira kugezwa mu bahinzi ya hanyuma muri iyi nama yabaye kuri wa 6/2023 Ndirakobuca yahagurukiye uyu muyobozi aramubaza ati ishwagara izatangirwa igihe ishwagara izatangirwa maze nawe amusubiza ati dufite
ikibazo cy'umuriro w'amashanyarazi ubwo aka video ndumve zo narakabonye nabonye uyu muyobozi abasore koko bije yababa ndyo umva ngo bibijeye baraterura barenza gate rwose barafunga bamusohora hanze yego hanyuma hano ndira ko bucahise amusubiza ko ibibazo bya technique adakwiye kubizana muri iyi nama ati DJ Deje ntunzanire ibibazo technique hano njyewe ndagusaba ifumbire ibyo bibazo byawe utavuze kare ntubinzanire hano ndi gushaka ifumbire kwaje gukina akamarira se ubwo niterime hari yabenda bashaka kuba bakoresha hanyuma icyo dupfana nuko bene igihugu bagira ishwagara nta kindi uyu munsi turi gushaka ibibura nta busobanuro n'usobanure ibidasobanutse ishwagara izaba yageze mu bene igihugu ryari ahangaho gukora nicyo bita nicyo bita buriya naho ubwo twabijyanye nuko ari accountability yashakaga kumubaza nyine uko bimeze aho abaturage bageze babona iriya shwagara buriya bari bemereye noneho rero uyu muyobozi waravuga ati nyamuneka twagize ikibazo cy'amashanyarazi aho gihurira n'ishwagara hanyuma hano ntigacika yabwiye ndira ko busha ko kubera ko amubuje kuvuga ibya tekiniki nta kindi yabona cyo kuvuga ati mu by'ukuri ntashatse kwishyira akagozi mu ijosi numva nta by'amatariki navuga kuko ibyuma ntibisezerana mvuze amatariki ntibibe kuko mwabivuze mwamaze kumbwira ko hari ibyakurikira rero aho kugwa mu ruzi ndwita ikiziba numva nakwifatanya kubaho yavugishije ukuri ariko si ubundi kubera iki ikibazo cy'amashanyarazi atagitanze mbere arangiza akagitanga mu gihe abona bidakenewe ahangaho urumva nibyo bya bindi n'ubundi ugomba kugira gute gukemura ibintu mbere y'igihe kuko igihe nyine mbere y'igihe ukazagira gute ukazashyira mu bikorwa kuko urabona nk'ubu ngubu nk'urugero ashobora kuba mbo ntabwo wenda turimo gushaka kumushyira hasi cyangwa se kuko ntabwo tuzi wa mugani ibyo by'amashanyarazi aho bihuriza n'ibi bintu by'intuza by'ishwagara ariko icyo ntekereza wenda ashobora kuba yakabaye akabigaragaza mbere y'igihe akavuga ati ntabwo twigeze tugera kuri ibi n'ibi kubera izindi mpamvu ashobora kuba nahangaha ikintu cy'amashanyarazi yaragitekenikiye nahangaha kuko hano urabona ko mu kiganiro cyakomeje ahangaha ndirabo ko buca nabona yasubije umuyobozi ko yavuga cyangwa ntavuge n'ubundi akagozi yakajyamo yahise amubwira maze ahita amusohora mu nama ati deje haguruka ugende ejo mume amatariki ntarengwa kuko ntacyo uri kudufasha hano cyo haguruka ugende nawe aramushimira ati murakoze cyane yakuwa minisitiri ariko ako video nabonye byari ibindi bindi gusa urumva ko umuyobozi ndabona yari serious cyane ariko n'uyu wasubizaga ndabona atoroshye ngayo nguko reka tunyarukire hano hakurya mu baturanyi n'ubundi muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo hari inkuru warukomojeho mu kanya muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo hari amashusho yagiye hanze nyuma y'uko mu minsi ishize mu mujyi wa Goma habereye imyigaragambyo kagwamo abaturage benshi cyane bigizwemo uruhare na bamwe mu barinzi ba Tshisekedi cyangwa se abamurindira umutekano ndetse kugeza kuri ubu ngubu bamaze gutangira kuburanishwa ku munsi w'ejo nibwo bagejejwe imbere y'ubutabera kugira ngo bisobanure ku bwicanyi bwabereye hariya mu mujyi wa Goma hari video igaragara ahangaha yagiye hanze ivuga yuko nyuma y'uko bari abasirikare bamaze kwica bari abaturage i Goma n'ubundi babasahuye aho mu mashusho bagaragara bikoreye ibyuma biri muzike ibyuma bakoresha bacuranga sinzi niba kuyibona hano extreme musicale hano urababona yuko bashoreye n'ihene barayikurura umusirikare yifitiye inama nawe arayitwariye ibi ngibi nyine ni ibyabaye nyuma y'uko bamaze kwica abaturage hariya mu mujyi wa Goma basaga 40 leta ivuga yuko ari 43 ariko hari abandi bari bahari bavuga yuko barenga 100
nukuvuga ngo yes ubwo ubwo ariko na ibyahariya nawe urabizi ko ntago na bo bo batangaza ibyo wamuganye abo 40 nabangahe ariko wamuganye inyuma y'amarido haba hari ibindi aba hari ibindi byinshi cyane ndumva ari makuru muri Kongo ariko none dushobora kugera hano ku ntusa kuri no shyaka rya Katumbi iyo nkuru wenda bari buze kwikurikira mu kiganiro mu ruvugiro ijyanye n'ishyaka rya Katumbi bari buze kwikurikirana mu masaha ari imbere icyo basabwa ni ukuba barakoze subscribe kugira ngo batajya bacikwa n'amakuru atamukangaha ikindi bakibuka no gusharinga basangiza abandi inkuru n'ibiganiro byose bicanga ya ndumva rero twabashimira okay naye ni inkuru yindi nari mbonye ariko ndabona nta details ziriho zikomeye reka dushimire n'ubundi ababanye natwe muri kiganiro nk'uko babivuze bakore subscribe ikindi kiganiro cyangwa se andi makuru ya updates tugenda tubagezaho ni buri munsi so bakomeze kujya bareba Bwiza TV banakoresha like tunabashishikariza n'ubundi no kujya basoma bwiza.com so bakoze kubana natwe rero bakomeze bagire ibihe byiza bye.